umva rero nkubwiye hari story ntakubwiye zambayeho nyine ubwo najyaga gusura Claude. Ubwo najyaga gusura Claude mane nagezeyo umuti parashyukwa arashyukwa arashikora arambwira utumva nkubwire ntagure nkangaho utakimaye umva umuhungu arasara arasara uguze ibintu byabaye cyo kuza abahungu mane hari abantu baba bameze nk'abasazi bakunda ibintu ku buryo mane yakubonye cyangwa yabonye ikibero cyawe ukaba utapfa kumucika mbega umusore ugira umushyuko we mbega Claude dore ukuntu byagenze njyewe nagiye gusura Claude nk'umuntu dukundana nk'umushyiri wanjye ndetse nk'uko byari bisanzwe njyayo urumva kuko Claude nari naramubwiye uti niba ushaka yuko dukundana ntago tuzigera turyamana paka tubanye arabinyemera narambwira uti nta kibazo biragoye ariko nzagerageza nihangane urumva arabinyemerera nuko ejo bundi rero njya kumusura biraho yarambwiye yuko arwaye umutwe ndavuga uti rero nk'umukunzi wanjye niba arwaye umutwe kanjye kumusura wenda nanamufurira n'utwo twenda ntiwamenye ndabyuka mbanza gukora uturimo mu rugo ngira utuntu mbanza gushyira ku murongo ndangije gukora udusuku ubundi nditunganya njya muri dushe ndoga maje koga niyambarira bisanzwe nikubitiraho agakanzu kuko Claude buriya akunda amakanzu iyo nagiye kumusura yambaye ikanzu arishima umva arabikunda byatari nuko nikubitiramo agakanzu nikubitiramo suve yanjye y'umweru njya kumusura nuko ngeze iwabo aranyakira aransuhuza nuko tuba twiganira bisanzwe noneho hashize umwanya Claude yarambwiye ati nyine twabanje kwicara muri salo arabanza mpagafanta ndanywa nuko hashize umwanya Claude arambwira uti sheri ndumva mutwe umereye nabi cyane ngiye kuba ngiye kuryama waje tukaba turi kumwe ndavuga uti nta kibazo ndanuko ndagenda turagenda twigira mu cyumba cye ubundi turaryama tuba twirambitse nyine ku gitanda ndamupfumbata nyine umushari wanjye urwaye hashize iminota mike dupfumbatanye nagiye kumva numva Claude atangiye ibintu byo kunkorakora akora hehe ku matako nyine kuko nari ndyamye noneho atangira kugenda asunika agakanzu akazamura nyine anyambura ubusa turyamye ariko uko twari turyamye ndavuga uti ibi ntabirenze wenda aragira ngo anyikorereho gusa azamura ikanzu ndabyumva sinahita mwasamira ngo mutonomere reka reka amaze kuyizamura nuko aratangira nyikorera ku matako arankarisa reka sinakubwira arankarisa pe ankarishije turabona twambaye umubiri nanjye ntangira kumva nyine ubushagarira butangira kunyuzura umubiri wose ariko ndavuga uti intego yanjye nihaye ntago natandukira umusore yarankorakoye arankorakora ageze aho numva atangiye gushaka kunkora ku bintu ariko ubwo nari nambaye suve numva ari gushaka kunkora ku bintu mpita nsa nk'uhinduka ndamubwire sesheri uri mu biki arambwira uti be humura ni ukugukoraho gusa nta yindi gahunda ni ukugukoraho byonyine nta kindi urabizi ibyo wambwiye narabyumvishe ambwiye yuko ari ukunkoraho gusa ndavuga utoke ibyo ntari bireka wa mugani w'umushari wanjye ntabwo ibintu byose wamukanira nimba ari ukunkoraho gusa ntari bi umusore naramuretse arankorakora mbo arakomeza arankorakora akora inyuma ku ikariso ageze arambwira uti sheri waryamye ugaramye ndamwumvira ndagarama maje kugarama arambwira uti ese ubundi sheri ko ari ukugukoraho gusa ubundi wambabariye ugakuramo kino gikanzu nkakwikoreraho nshya ndavuga utere imitwe y'abatipe ntiwayimenya aramutse nkuyemo iyi myenda agashaka kumfata ku ngufu byamworohera naragigiye nanga gukuramo imyenda ndavuga uti nariberekanye izamure ukirwe uyikuramo arambwira ngo ke nta kibazo umusore arankorakora none ubwo kuko nari nayizamuye nyine
ariko nari nambaye agasutiye, aratangira nyine ashaka kunkora ku mabere. Ndamureka nyine arankora akora, kuko yarambwiye ko ari ukunkora gusa nta yindi gahunda. Arankorakora mana yanjye, arankorakora ashize umwanya, nibwo yambwiye uti wakuyemo ino sutiye nkikorera ku tubere. Umusore sinabimukorera, ariko we agerageza gukura amabere mu isutiye. Amaze kuyakuramo arayakaresa, nakubeshye nari nashyukwe pe, ntambaye umubiri. Ikindi kandi ndamukunda, nari nashyukwe, ariko nta gahunda yo kuryamana nawe nari mfite. Ubwo yarakomeje arankorakora, reka sinakubwira, arankorakora arangije arambwira ngo sheri ngo wambare ngo ukankora ku bintu. Ndavuga nta kibazo, mukora ku bintu, ariko ubwo hari inyuma y'imyenda, inyuma y'imyenda yambaye, mukora inyuma ku bintu, numva umusore yashyukwe. Mpozeho numva ikintu cyahagaze, ndamubwira se sheri turi gukora amakosa, ibi turi gukora ntabwo ari byo. Arambwira uti rega ni ugukora nawo, nta bindi. Inshingano, ibyo wampaye, ibyo wambwiye tugomba, uburyo tugomba kwitwara, ndabyumvisha, wowe humura. Arakomeza aranjijisha, umva umusore ndakomeza ndamukorakora, mukarise inyuma ku bintu, numva urundu rwe none urwanganya umusozi. Ubwo hashize umwanya nibwo yambwiye uti ndashaka kunkora ku bintu nakuyemo, akuramo ikabutura. Gusa nanjye nari mfite amatsiko yo kumubona dasi ntakubeshye, akuramo ikabutura asigara na boxer. Ngiye kubona mbona na boxer yo mo imbere arakuruye yivanyemo akuramo hasi, asigaye yambaye isengeri yonyine yo hejuru y'umweru, hasi byose yakuyemo. Amaje gukuramo hasi ewana, narayifashe gutya mu ntoki, mari numva yakomeye, yabaye nk'urukwi nyine. Ndayikarisa nk'uko yarambwiye, nawe akomeza kunkarisa amabere, ndagenda ndashyukwa. Nibaze ko nashyukwe suve nayo nambaye, nambaye suve y'umweru nyine, iragenda bene gutya hagati neza hagati y'amaguru, hazamo ikizinga cy'ururenda rwarimo ruramvamo. Nari nashize ubyumve, ariko nubwo nari nashize, nta gahunda yo kuryamana n'umuntu nkuriya nari mfite. Ni wo muntu duteretana turateretana, iby'abasore bakorera abakobwa twarabimenye. Arakurya yamara kuguhaga akakujugunya. Mbo umusore naragumye ndamukarisa ndamukarisa, igitsina cye ndagikarisa. Hashize iminota arambwira ati se be wambabariye, nkagukora basi ku bintu. Ndanyine ndamubaza se sheri ntiwasanga indi gahunda ufite ukaba urimo kunjijisha? Arambwira ati hoya nta yindi pe, basi kuko ndwaye wenda byamfasha gukira vuba. Nanjye ukuntu ndi ikigoryi naratandaraje, ubundi umusore arambwira uti ngaho reka ngukuriremo ikariso. Aratangira nyambura ikariso, ndavuga uti shayo ntayo nkuramo ndakurahiye. Narambwira uti niba ushaka gukoramo nyuza akaboko hano hejuru ukoremo, ariko ntabyo kunyambura imyenda. Nyine biramurakaza, ariko aravuga uti oke nta kibazo niba ari kubishaka. Ndabona nafunguye amaguru, ubundi nawe atangira kunkora ku bintu. Arambwira uti se ubwo wowe wumvaga wankoraho, ngise ngukoreho koko? Tereka dukarisanye n'ubundi turakundana nta kindi tugamije. Mva naratandaraje kugira abone uko akoramo, akoramo agikozamo intoki. Arambwira uti sheri mana y'isi n'ijuru, utufite ikintu kingana gitya? Ndamwihorera. Igusa nyine yaratunguwe tu. Arangije arambwira se sheri kumva ubundi washyukwe cyane wampaye, ubundi ko dukundana niba koko uzambera umugabo uzambera umugore utambeshya wampaye? Ndamubwira uti hoya ibyo nta gahunda yabyo twari twapanze. Arambwira uti nyamara ushaka wampa, dore n'undi nawe washyukwe kandi nanjye nashyukwe, ikindi turakundana. Ndetse n'undi niba uzakimpa koko, niba uzambera umugore nk'uko wabinyemereye ukimaye, ubundi wabiki? Hari icyo ngiye gukuraho, hari icyo kiragabanyukaho wampaye? Ndavuga uti wapi umusore, reka atangire kuntera urufinga yinjizamo intoki. Ayiwe numva nanjye ariko nashize ndakurahiye, numva nanjye nashize, ariko nyine iyo niyemeje ikintu ntago nyine ugomba nakiyemeje. Naravuze uti wapi? Mbo umusore
arakomeza ntera ubufi nka ngiye kumva numva gitangiye kuvuga ukuntu nk'ikirimo kirakoma amashyi. Nyine urabona iyo cyashya uko cyane kirimo ururenda, hari uburyo bazunguzamo intoki ukajya wumva birimo biravuga ukuntu byukugira bivuga ukuntu. Yesu numva gitangiye gusakuza. Mana we, sinzi ukuntu yazunguje intoki umwanya munini. Mana niba narinyariye, niba numva neza neza inkari zirasohotse. Umusore yandongoje intoki ndavuga se mana, uko uyu musore mushyukwe uragenda uranyica. Noneho uko arimo arakora ibyo ngibyo akambwira ngo nanjye nimukarise nyine igitsina cye, nkumva nkabimukorera. Ariko ubwo uko nanjye nkomeza kugikarisa, nkumva nawe iwana yaryohewe nyine ubwo nimba yarimajinaga yuko arimo kurongora. Nkumva twagiye duterana imishyi ukwe, ariko naho guta ibyo wigira byose ntacyo ndi buguhe. Twagiye duterana imishyi ukwe, duterana imishyi ukwe. Ubwo hashize umwanya umutipe nagiye kubona mbona aregutse, akuyemo isengeri, agikuramo isengeri igitema kirandya. Arangije arambwira ati shere, reba ukuntu nabaye. Nawe yirebe, yari yahagaze wa muntu we, yari yareze imitsi yahagaze gutya. Noneho nawe ubwe yari yazanye imitsi we hano gutya mu gahanga, hano hose yareze imitsi. Arangije arambwira ati shere, igihe tuturikanye ate? Arambwira ati ngaho nawe ndeba, yirebe, ugiye kunsiga gutya usohoke ugende? Ndamubwira sheri, nibi kuba nabikoze ndumva ari icyaha, ndi umurokore narakijijwe, rero reka tuzaryamane twabanye, ntabwo byihutishe kuko ntubuze amafaranga. Umusore arambwira ati oya, ntago usohoka njye utampaye, ntago nawe nagikozemo gutya ngo numve ukuntu kimeze ngo ugende utampaye. Umusore arasara, ubundi arangije atangira kuza anyegera nk'ushaka kunyambura ikariso. Ashaka kunyambura ikariso, ndagigira ndavuga uti sheri ntayikuramo. Umusore afata ikariso arayikurura, nanjye ndakurura. Ariko ubwo nanjye nari nashyukwe pe, ariko nkavuga se ko numva nimbikora ntibiranye n'umutima wanjye. Kandi buri kintu wabanje kwinangira iyo ugikoze bigenda nabi, ikintu umutima wawe wagumye kukubuza gukora uruzagira aho ngaho wumvire. Umva umusore twararwanya akuramo ikariso biranga, abonye nta buryo ayikuramo ahita azana igitsina cye atangira guhengeka ashaka kuyinjizamo anyujije ku ruhande. Umva twaragondanye, ndavuga uti singuha. Ubwo ageze aho wabona amurushije imbaraga, amaze kubona amurushije imbaraga arambwiye ati oke basi ntakundi, reka tubyorere, ntabwo nshaka kukubabaza. Uti ngaho basi reka ndongore mu mabere ndebe yuko narangiza. Ntabwo se urongore mu mabere gute? Arambwira ati wowe binkorere, ndaje nkwereka uko tubigenza. Utekuramo iyo suti ye. Ndamubwira uti ntago dusambana. Arambwira uti hoya sheri, nakuyemo isuti ye. Ndavuga uti reka kuko ibintu ansabye ndebe uko byakora, nyirambikaho. Arangije arambwira uti reka nzane utuvuta hano. Azana ubuvuta bwa bebi keya, buriya bunyerera bw'umweru, asiga hano gutya mu bintu mu mabere yanjye, nawe asiga ku bintu bye. Ubundi arambwira uti garama, araza njya hejuru noneho afata amabere yanjye gutya arayegeranya, arangije ayinjiza hagati y'amabere yanjye, aratangira akajya amera nk'urimo kurongoramo. Arongora mu mabere, arongora mu mabere, abikora umwanya munini, nkabona agiye kurangiza, nkabona agiye kurangiza. Nanjye ngo ndi gusenga Mana wafashije akarangiza. Biranga, biranga, umva yandongoye mu mabere y'iminota nka 20. Arambwira uti sheri ntabwo byakunda, njyewe namaje kumva ukuntu igitsina cyawe kimeze, ukuntu kiryoshye, ukuntu cyoroshye, niyo wampa no mu kanwa ntabwo byakunda. Nabonye ko umusore yakamejeje mpita mubwira uti ahubwo, mpita nifatishwa telefone yanjye ndamubwira uti ahubwo ndabona mama nyandikiye mesaje ngo aranshaka reka ntahe. Arambwira uti nyine mpangire vuba vuba, ni iminota 2 uhita ugenda, mfite Prudence hano nta kibazo. Prudence yari azifite aho ngaho. Ndavuga oya, niba umutima wanjye utabinyemerera ntabwo mbikora, kandi kuko ngibura niko nteye. Umusore aragigira arambwira uti ntabwo naba nakubonye ibibero, nakubonye amabere ngo usohoka. Ubwo yageze arambwira uti oke basi reka nkwereke, niba unyimye ngo basi reka nikinishe nkuza hano ku ikariso, wenda ndaba nimaje nakundi gushyira mu bintu. Ubwo kubera yuko n'ubundi igitsina cye cyari kiriho amavuta yari yasize ajya gukora mu mabere, yari yagifashe atangira kujya gikinisha gutya,
noneho njye mfungura amatako akajya abikora akoza umutwe wayo kuri suve yanjye. Kuri suve yanjye gutya, reba hano gutya ibintu biba biri nyine. Hari hari akantu kameze nk'akazeru, ikizinga nyine cyaje kimeze nk'ikizeru. Aravuga uti reka njye nkoza umutwe wayo ahangaha basi biramfasha. Atangira kurongora ku ikariso, arongora inyuma nyine kuri suve, arongorera inyuma kuri suve, noneho ari nako arimo arikinisha nyine, arakomeza arakomeza, umva umusore nagiye kubona mbona atangiye kurongora cyane kandi azi yuko hariho suve, atangira kujya arongora cyane, umva yararongoye, ndavuga rero uri kumbabaza, suve yanjye ugiye kuyica ushaka gutobora, uri mu biki mani, yararongoye ngiye kubona mbona umusore arakubise cyane, mbona ararangije, ariko mve ngo aho hantu yajombaga umutwe wayo neza haburaga akantu gato, yaburaga nko gusonika kabiri ngo ihite icika ihite inyinjiramo. Ubwo abazimenye kuri suve, amaje kuzimena kuri suve ahita azana papier jenike arampanagura nyine, azana n'akandi kenda arampanagura gutya zishiraho kuri suve, arangije nambwiye uti sheri urambabaje ariko nta kundi ngomba kugendera ku byifuzo byawe niba koko dukundana. Mbo ariko nahise mvuga uti nzongere ngaruke kugusura mu rugo. Ibyo byararangiye ariko ubwo nanjye cyari kiri kundya kirimo kiratera, umva kiri kundya byatari. Ubwo ibyo birangiye nahise mpaguruka mpita mfata agasakoshi kanjye, numvaga nsa nk'uwanamurakariye mpita nsohoka nditahira, birarangira. Mbo umusore cyo kuza nsaba imbabazi ngo mubabarire kuba yahatirije, mubabarire ibintu byose yakugitwaye nabi, ndavuga uti nta kibazo nyine ni umubiri, sinagira impamvu kandi koko niba ari umuntu muzima agomba gushyukwa, gusa ari ikiremba niho nabikunda, sinabigira impamvu ndamwihorera, ndanamubabarira dukomeza umubano wacu, ariko akajya mbwira uti ukuntu nagikozeho nkumva ukuntu kinyerera, sha singe izarota nyishyizemo. Mbo hacamo ukwezi kumwe, ukwezi kwa kabiri mbona hashize amezi abiri ariko ntajya mu mihango. Ese ni ibiki umubiri wanjye ufite ikihe kibazo? Naba ntwite se ntwite ya ndetse ko nzi ko ntabikoze, nta kimenyetso nari mfite cy'uko ntwite, nta kintu na kimwe. Navuga uti kanegereze buriya imihango izaza, kuko numvaga bavuga ngo bijya bihindagurika. Ukwezi kwa gatatu kwituramo, kumaje kwituramo noneho niho natangiye kumva umubiri wanjye umeze ukuntu, nkumva ahantu harimo harahumura isombe nta n'iyo batetse, najya hantu nkumva hari kunuka nk'ibishyimbo nta n'ibyo batetse, nkaba se mfite ikihe kibazo? Amezi atatu noneho nazajya ndyama nubitse inda nkumva meze nk'umuntu ubangamiwe mu nda, ukikubita mu kwezi kwa kane noneho mbona inda itangiye kwigira imbere. Naravuze uti ntabyo kanjye kwa muganga, ariko ubwo inyuma undeba nta kintu wabonaga cyane niba ari uko nananutse ntabwo wapfaga kumenya ko ntwite. Naragiye njya kwa muganga nijyanye, barambwira turatwite kandi dukurikije uburyo ibizamini bimeze inda yafite nk'amezi ane, uti watinze no kuza gutangira kwikurikirana. Ndavuga se ko nta muntu twaryamanye? Muganga arambwira uti ntabwo bishoboka, uti se warasamye gute? Arambwira uti se waba byibuze hari umuntu wagerageje gufasha wenda ngo arangize wenda akayishyira mu matako se, cyangwa unyinambwira ngo niba tutararyamanye hari uburyo ngo nawe narafashije umusore mu kurangiza zikanjyamo simbimenye? Ndavuga uti wapi umushere wanjye, ubwo duheruka kujya muri ibyo bintu yarongoreye inyuma ku ikariso, azimena inyuma ku ikariso, ntazigeze zinyinjiramo. Muganga arambwira uti ye ngo ntazakwinjiyemo? Ndavuga yego. Arambwira uti igitsina cyacu ngo ukuntu giteye kivamo ibintu, kiba kivamo amarikide ameze ukuntu. Arambwira uti nituvugende urugero nimba ari wanashyukwe nawe ufite ururenda, ziriya ntuze ziriya ntangangabo ngo zogera mu rurenda rw'umugore cyangwa se mu matembabuzi y'igitsina, matembabuzi y'igitsina niho ziriya ntanga zogera zikazamuka zikagera iyo zigiye. Arambwira uti niba ari uko byagenze kuko akazimena ku ikariso yaguteye inda niba nta wundi muntu mwaryamanye, umva uretse no kuryamana n'undi nta n'undi musore nzi wigeze kuva icyo gihe, na wundi wigeze unankuraho anankure ku rutugu ngaho. Naravuze uti noneho mana y'isi n'ijuru, inda ifite amezi ane, nanze kwihera sheri wanjye byibuze ngo nandongore,
ubu noneho ndamubwira gute ko yayinteye. Navuye kwa muganga bampaye ibipapuro mpita mpitira kwa sheri wanjye njyayo, ubwo numusiba ejo hashize njyayo. Ngezeyo nsanga aryamye yakimbona arishima ibintu nk'ibyo, nuko tuganiraho umwanya. Harashize n'igihe kinini ntajya kumusura, nyuma ya cya gihe andakaza namusuye rimwe cyo kuza ubwa njya kumusura nyine, icyo gihe yitwara neza ntiyandakaza. Bo hanyuma ndangije ndamubwira se sheri uzi yuko nasamye, arambwira uti nda waguteye inda. Ndamubwira uti cya gihe undangiriza ku ikariso narasamye. Umuhungu yarasetse arandeba arambwira uti ariko sheri ujye uba ikigoryi, utubure rwose ngo ndi ikigoryi cyo kuza kugerekaho inda. Atambwira uti ubundi kwanza dusubirane kwa muganga. Ntamubwira uti dore ngibi ibizamini, arabireba abona koko ndatwite inda kandi ifite amezi ane ukurikije igihe twaryamaniye. Arambwira uti sereka nkubaze, njye nabyemezwa n'iki ko nzi ko ntigeze nkurongora ko wanyimye basi iba warampaye? Nta kibazo mfite cyo kurera umwana, iyo uza kuba warampaye nkakurongora nari kuvuga uti byanga byakunda nawe guteye gute intanga zarenga sove ze zikinjira mu bintu mpaka zikagera mu nda. Ahangaye ati sha mujye mujyana imitwe hirya, uti ubu ngubu waragiye ugiha abandi barayigutera abandi ukunda urajuje kuyingerekaho. Mana yanjye ndamubwiye se basi ko njye nta bushobozi mfite mu rugo ni baranyica. Ariko se basi reka nkubwire, wenda mu rugo ndabibumvisha babyakire. Basi nyemerera niba umwana navuka tuzajya gupimisha ibizamini wabona ari uwawe ukamufasha. Arambwira ati mani njye ntago wambwira ngo naguteye inda ntarakurongoye, ahubwo nsohokera mu nzu. Yaransohoye arambwira ati genda iza kuba warampaye. Ndamubwiye se basi waretse ubu ngubu nkaguha n'ubundi ko ntwite? Araseka arambwira ati reka reka genda ureho guteye inda bariwe kurongora utahita unayingerekaho ubu ngubu, genda ntabwo nigeze nkurongora. Ndamubwira basi jya kuri YouTube cyangwa ujye kuri Google usace ngo urebe yuko urangije ku isuve umuntu atasama. Arandeba arambwira ati ariko ucyo sara ubundi ubwenge bwawe bubara bute? Nyine gute urubyiruko byashoboka gute? We ntago abyemera kandi umve ngo niko byagenze, ariko ndikwicuza icyatumye ntanamuha basi ngo bigere inzira. Mana yanjye none ibi bintu ndabihera he ababyeyi banjye? Mfite ubwoba ubu ndagenda mbwire papa ngo papa ndatwite umusore yandangirije ku ikariso. Papa nawe urahita avuga uti urabeshya ahubwo uri gushaka kuyimugerekaho. Ndagenda mbwire mama ku musore yarangije ndangiza ku ikariso na twese ntakoze imibonano ndi Mariya se? Sinzi ukuntu mama ndiwe mubwire mana sha. Nuko nyine byangendekeye biriya nubwo njye nari nzi yuko bibaho wapi